Ndegora ko ndo mugora yangoye bundi ufite icyo kibazo ari kurya ibye we si yakurabona ibintu ubukoze vrema ubugiye kuneza rubanda havese havuti umwaje mujya mwaje mujya kwihije akubundi si yakurabona ngonde kanyi cyose na gihari nyine na gihari man man urabona abantu neje na gihari man urabona ukuntu nyine na I don't know what I'm saying. Yes, I'm going to say that the Commissioner is our host, and we're going to get to the Commissioner. Of course, we're going to check it out, tugiye kuhinjira tumenye gahunda zose zijya zitandukanye ariko wabitubwiye yatubwiye ati baba bisanzuye baba meze neza aho babari banaryamye ati amarido nibi ngibi biratunya neza so cameraman amakuru waduhaye wenda none muri rusange nkuko abadukurikiye babibona ahangaha n'uturi turi Nyamirambo tubatwikiremo ahangaha ndetse bakabatwikira tunikomeze gahunda irahari ngiye nge guca mu cyumba cameraman wanjye ngo yadirishye batweretse izo duryo gucamo gendane nanye ndikwiye turi bageka yo twigirishye bivuga mbaki batubwiye ngo ni hari we nagiye umuntu yambwiye ati kata urabizi yaka nubwo yize nubwo ari umunyamugi ariko ajyagerageza kuzana ubuginga bwinshi cameraman ugendane nanjye wowe cumike mu hari gahunda yose urayizi na buri kimwe cyose ku murongo kigomba kugera neza twagiye wo gukizawe tu So we'll come when we're ready. Yaka niwe muntu ukuramo hasi hejuru wapi oya no ariko si angereka mubwira ibintu ukora nta nubwo ariko ndaruziyobewe nge nkuramwe imyenda mu kanye bangurukane hano ese ngura ni nda nge nakubwiye yuko ni pana ni pana runyigeza mu mafi I'm going to go to the house. Havese
Wajure kumunaka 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 wajure kum
Ariko siaka ibi bintu wigize izo za gitumo zawe zimeze nyiza bakti ku buryo nsanga ni waransigira ku buryo nsanga no mu cyumba neza neza cyagize nakunuza ariko kubera cy'umanura gutya bagize hano batuzamo uje ngiye wareganye nako uje nizera ngiye waba buriya ngiyewe niyo ngiye kurya umana bya bintu byo vuga ngo nkure mu myenda yose ipantaro nyigeza hano mu mafi kuko mba ndi stand by habaye n'imiguruko habaye n'imiguru ndeka nahaga byose mbimanurira rimwe ngiye wabaye n'imiguru nkuko warunungwe urabona ko usanze ndi stand by karasi wangu ko ngiyewe ndaguruka nawe njya nizera muri gihe mu busambanyi muri roje basa mutoni yakubona gukora mu busambanyi musambanyi bande bene wanyu bo muri bumbashi ni muri bumbashi hehe bakakubona ariko ninde n'abapasiteri byarabananiye kwihangana noneho muri ADPR ho umuriro ukugurumana n'abamasere narabibonye bakoze barafunzwe bo harundi ni umupasiteri ejo bundi winjiye umugore hano ubaze nyarudindire nawe arafunzwe yinjiye umugore hano nyabugogo none se ushaka kungira umukristo ngewe yaka wo mu buhebure n'abapadiri byarabacanze kandi ni biremba byo bifuza kucukuca mwumvikanye nayo gute ni ngewe muhamagara none yageze hano gute ngumvitira mukuru wanjye yageze hano gute mukora oya ntunza nehe mikino mugiye narakaye yaka narakaye urabona ibiryo untesheje urabona rasiyo untesheje barasubira nayo urabona ikiribwa untesheje baras urabona ikiribwa untesheje siya urabona urabona iyi rasiyo sha oya nawe ndabizi niwe wamuhamagaye ubundi washakaga kugira ngo ugere ku kibo siyaka siyaka ibintu nkoreye only God knows man umbwira icyo ungura kazana njye mese njye wamuzanye genda kazana hanga mwana genda banza mvuga sendabateranyije ase afite icyo cyaza mwana sinagukingiye nimba warankingiye se ikiganiro ni kiryo dore kiryo cyase yakurabye ako yaka nawe ufite ikibazo ikibazo cy'ubunarinzo reba umugabo umuntu ugenda nawe genda mwana abana nkabaje namaze ibyo se birakuri bose narabahaye ufite icyo kibazo none ko ari wowe ntagare waduhuje se yego mu kiganiro nzi uko bizaje ntago nzi uko bizaje ntago nzi uko bizaje kubigira umujinya uranshaka mwana urabona ibintu ubukoze wanjye uko yego musiga amahoro se urabona se urabona mvana imbere cyangwa nkwereka kamera mama twitere rube inyuma ngoki so mu gihe nubi gahugitwe twe n'agate kamera mana ryo bicunga no twigendera mu ngwa mwe na twi se ngwa magana uzampa ikiganiro yewe reka tubashimire yari gituma uyu munsi yari yakamwana aho hose bagomba kujya ibyo bagomba gukora namwe mujye mubireberaho ibyo muzamukora byose mujye murihishe tuzabagaragaza nanjye ni ntiba ntimuzamagakira imana ibarinde ni kigali n'ubuzi 2025 ciao ciao